turi ku kibazo kibaza kiti ni gute umunyabyaha ahinduka umukiranutsi twahereye mu kwezi kwa mbere tukirebaho ndetse n'ejo hari ibyo twize turi buze n'ugarukaho mu kanya na muri studio ntabwo ni njyenyine ahubwo ndi kumwe n'umuvandimwe yatubwira amazina ye ahasigaye tugasenga tukinjira mu cyigisho nitwa Habarurema Valensi ndumubwiriza ubutumwa bwiza urakoze Valensi ejo n'ubundi ni nawe twari kumwe turakwakiye muri studio reka duce bugufi dusabire umugisha dusenge maze twinjire mu cyigisho mana yacu mana nziza idukunda cyane turagushimye izina ryawe rihimbazwe amen tugushimiye ukuntu wabanye natwe mu mibereho yacu yo kubaho kwacu kandi ukadutegurira umurongo mwiza kugira ngo ijambo ryawe rivugirwe aha hantu none turagusaba kugira ngo uzanabane natwe ibihe byose tuzamara kuri iyi si kugira ngo tuzahabwe ikamba ry'ubugingo amen ukomeze ubane natwe kandi ikigisho cy'uyu munsi uduhire kandi umwuka wawe wera adukore ku mutima uzaduhe kuzagira iherezo ryiza kandi uzaduhe kuzumva amazina yacu bwite ahamagarwa uzaturinde yuko umwuka wawe wera yazava muri iyi si tutarahinduka ahubwo twese uduhe kumera nk'uko ijambo ryawe rivuga tubisabye mu izina rya Yesu amen kuva twatangira kino cyigisho ni gute umunyabyaha ndiko mukiranutsi twaje dutsinda ku rugendo rw'Abisirayeli kuko Abisirayeli nkuko twabonye buri muntu wese abibonamo aho yabasengera hose imyumvire yabafite kuri bibiri ko yabingana kose ari hejuru cyangwa iri hasi ariko hari ukuntu yisanga mu Bisirayeli nibo n'ejo twagarutseho ejo twarebye iki isomo ryo mu rwambere rw'abakoni 10 rivuga uko aby'Abisirayeli byabere kutubera kabarori ejo niki twabwira abantu batari bakurikiye kugira ngo nubundi bataza gusigara cyane ko turi bukomereze ku kicyo twizeje watunyuramo muri make ejo twize iki ejo twarebye no muri Yosua igice cya kabiri guhinduka kwa Rahabu n'abatasi igihe bajyaga gutata ariko bajya gutata Yeriko bakahasanga maraya Rahabu muri uwo mudugudu wi Yeriko rero Rahabu niho yakoreraga uburaya ariko yarahindutse amen amaze guhinduka yabaye umuntu w'ikitegererezo cyane yakijije ab'umuryango we nta n'umwe mu muryango we dusoma mu byanditswe byera wagize icyaba ahubwo igihe Yeriko yagwaga yakijije basaza be akiza n'ababyeyi be abantu bose bo mu uwo muryango bararokoka Imana yaramukoresheje kwa Rahabu ejo twakigarutseho turajyana wenda n'abakurikiye ikiganiro baze kwibuka aho twatinze Rahabu Yosuwa aratumye ngo abatasi bajye gutata twabonye abatasi babiri Rahabu kugira ngo akire kuko n'abadukurikiye bakeneye gukira nk'uko na Rahabu yakize cyane ko iki kigisho kitubwira ni gute umunyabyaha umukiranutsi Rahabu kugira ngo akire Valensi twabonye ko abatasi icyo bamusabye aricyo yakoze nibyo bamusabye gupfundika akagozi gatukura ku idirishya kandi gupfundika gusa kwizera urebe ukuntu gutangaje gupfundika byonyine akagozi gatukura ntiyigeze iyo bamubwira gatukura agapfundikaho umweru kuko ati umweru uko ari ibara ryiza cyamuhondo kare yari kubatsinzwe yari kuvuga ati umuhondo ko usa n'izahabu wapfundikaho umuhondo ariko umuntu witwa Rahabu yumvise icyo yabwiwe apfundika umugozi utukura wari ufite igishushanyo cy'icyo ushushanya kandi koko n'amaraso ya Yesu yamenetse niko kuyizera kwacu bizatuma duhinduka nshobora kuyizera n'umuryango wanjye ukayizera tugahinduka tukazahabwa ubugingo buhoraho rwose ikindi twabonye yuko si Rahabu gusa tumwe abahamya babiri abatasi babiri natwe twabonye ko Imana dutumye isezerano rya kera isezerano rishya hari igihe abantu bavuga bati twizeye irya kera gusa abandi bati twizeye irishya gusa ariko twabonye yuko natwe dufite ijambo ry'Imana imigabane ibiri iki tubwira nitucyumvira tukizera igitambo cya Yesu nk'uko byagendekera Rahabu nta kabuza tuzakira muri kano kanya Valensi turakwakiriye ndavuga tuganiriza none ku kigisho cy'uyu munsi tukinjira mu nsanganyamatsiko nyirizina itari butandukane cyane naho twari turi ejo tuvuye mu gice cyaho cya kabiri aho Rahabu yari ari kumwe n'abatasi ndetse n'ukuntu yumviye akizera yego dusoma Abayisirayeli mu gice cya gatatu ko bageze kuri Yorodani ariko Uwiteka
agakomeza umutima wa Yosuwa Uwiteka aramukomeje iyo dukomeje dusanga n'amazi yaraje gutandukana ya Yorodani maze Abayisirayeli bakambuka Yorodani iyo tugeze mu gice cyaho cyakane dusanga ukuntu hari abagabo babwiwe gutoranya amabuye bari abagabo 12 bagombaga gutoranya amabuye 12 buri wese buryo yafashe ibuye rye ntabwo bavuze ngo ubwo tubwiwe gutora amabuye ngo reka umuntu agenda yikorera rumwe ahubwo baragiye batoranya amabuye 12 buri wese yarakwiriye ibuye rye buryibuye rishushe buri muryango wose waruhagarariwe buri muryango wose waruhagarariwe kandi bivuga ko buri muryango wose warufite Kristo Kristo niwe buye rikomeza imfuruka ubwo ntawakiriye undi Kristo ntawakiriye undi Kristo ahubwo buri wese aramwiyakirira baje kwambuka rero Yorodani ariko dukwiriye gutekereza cyane iyo tugeze mu gice cyaho cya gatanu dusanga Yosuwa ukuntu yakebye abantu ariko uyu murongo uratangaje dusanga Yosuwa ukuntu yakebye abantu mbere yo kugira ngo igihe abantu yabakebaga bigaragare yuko gukebwa abantu twese dukeneye gukebwa ku mutima kugira ngo tuzabe mu bwami bw'Imana burya nicyo Bibiliya itubwira Pawulo yabivuzeho ko gukebwa ko ku mubiri ntacyo kumaze ariko gukebwa ko ku mutima gufite umumaro mwinshi igice cya gatandatu rero cya Yosuwa ariko tutarakigeramo duhera muri Yosuwa igice cya gatanu ku murongo wa 13 uyu munsi turiga uko Abayisirayeli bazengurutse Yeriko kandi bayizenguruka bagatsinda ikintu Imana yavuze cyatinda cyatebuka kirasohora kiba kizaba iyo dusomye igice cya gatanu cya Yosuwa umurongo wa 13 niho turahatinda cyane haranditse ngo marayika abonekera Yosuwa yego abantu bagira ngo Yosuwa ngo yaragiye aratera gusa ariko burya nta muntu utera adafite marayika umuri iruhande yego ushobora gutera ahubwo ugasanga umeze nk'uri kwitera icyo cyatumye Abisirayeli bazenguruka mu butayu imyaka 40 bazengurutse imyaka 40 baranze Imana ubuyobozi bw'Imana kwanga ubuyobozi bw'Imana nicyo cyababujije kuzagera aho bajyaga bamwe bapfiriye mu butayu ariko ku murongo wa 13 handitse ngo Yosuwa yegereye Yeriko yubura amaso abona umuntu uhagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki Yosuwa aramwegera amubaza ati mbese uri uwo mu bacu cyangwa uri mu babisha bacu 14 aramusubiza ati oya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati mutware nge umugaragu wawe ntegetse iki iri somo ni somo dukwiriye gutekereza cyane yego Yosuwa abona umuntu uhagaze amwerekeye ahita amwegera ntabwo Yosuwa yatinye ntabwo bayarafite kubana n'Imana byari byaramukamuye mu bwoba bwose yego nubwo yabonye umuntu afite inkota ariko ntabwo yigeze mona ngo ahunge yiruke uyu murongo uravuga ngo aramwegera aramubaza ati uri uwo mu bacu cyangwa mu babisha bacu marayika aramushubije ngo oya ahubwo nje nona kubera ingabo z'Uwiteka umugabo ntiyamubwiye ngo nsanganwe namwe nta nubwo yamubwiye ngo ndi uwo muri mwebwe ngo cyangwa uwo mu babisha banyu ntabwo ati oya n'impakanye yarahakanye ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugabo bigaragare ko urugamba bari bagiye kujyaho bari kurutsinda barujyanyeho icyizere cy'ibyiringiro ntabwo bapfuye kugenda gusa ahubwo bagiye bafite ibyiringiro kuko marayika w'Uwiteka yari ari kumwe nabo ariko umurongo waho wa 14 iyo dusomye hepfo haranditse ngo Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati mutware nge umugaragu wawe ntegetse iki icyo yamutegetse kiri ku murongo wa 15 nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati kwetura inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze aha arahera Yosuwa abigenza atyo iri somo wakwibaza ngo kuki Yosuwa yabwiwe gukwetura inkweto inkweto mbese zivuga iki twibuke ko Yosuwa yari yaravuye mu Egiputa kandi iyo dusoma ibyerekeye n'uyu murongo uvuga ngo kwetura inkweto mu birenge inkweto zivuga ubutumwa yego Yosuwa ibintu byose byo kwa Farawo byagombaga kumushiramo kuko umuntu ashobora no gukizwa ariko imico y'iwabo ntimuvemo ariko yagombaga kumushiramo
ntabwo yari gutera Yeriko ikimurimo yego yari kwatera imico yiwabo yamaze kumushiramo kuko inkweto zivuga ubutumwa iyo tugiye mu Efeso igice cya gatandatu umurongo wa 15 reka mpasome maze nimara kuhasoma turaza kugaruka aho twari turi yego ndahera kwa 14 muhagare mushikamye mukenyeye ukuri yego mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza 15 mukwese inkweto ari zo butumwa bwiza bw'amahoro kandi bubiteguza inkweto ni ubutumwa bwiza bw'amahoro kandi bwiteguza amahoro yaheze yo mu mutima bya byiringiro mukwese inkweto ari zo butumwa bwiza bw'amahoro bugenza bute bubiteguza numurongo dukwiriye gutekereza maze Yosuwa rero cyo yabwiwe yarabwiye ngo kwetura inkweto kuki iri jambo na Mose yari bwiwe mu gice cya gatatu cyo mukuva yarabwiye ngo kwetura inkweto kuko yavuye he mu Egiputa kugira ngo iyo dusoma abwirwe ngo kwetura inkweto kuko yagombaga gukwetura inkweto nawe kugira ngo ibyo yigiye kwa Farawo byose bimuvemo nubwo byabitara mufashe mu mutima Mose uziko yabirwanyije atigeze abyemera ariko burya Mose yagombaga kubyanga burundu kugira ngo akomeze kubana n'Imana iyo dusoma rero naha ngaha dukwiriye kurushaho gutekereza yarabwiye ngo kwetura inkweto mu birenge byawe kuko wagaza arahagenje hate arahera igihe cyose umuntu agiye kumva ijambo ry'Imana akwiriye gukwetura inkweto ni ukwikuramo bya bindi yamenyereye kuko hari ibintu umuntu aba yaramenyereye izi ngo nibyo byo by'ukuri ariko abakwiriye gukomeye Valence mbona n'abadukurikiye baza gutindaho cyane Yosuwa ntabwo icya mbere uyu nguyu nubwo hano handitse mu mvugo shusha Bibiliya ngo marayika w'Uwiteka ibyo byose bitandukanye na marayika mu byahishuwe Yohana yashatse kuramya aramubwiye ati ntundamye sibyo kuko bigeze kuri Yosuwa we aramije uyu nguyu yagenje gute yaremeye bigaragara ko uyu muyobozi w'ingabo z'Uwiteka atandukanye na wa marayika mu byasho 19 kuko we yari marayika sanso yarimbata niko yarimbata timbata mugenzi wawe kuko yanze ko Yohana agenza gute amuramye byasho 19 imurongo 10 yarambwiye ati ntundamye rwose ariko bigeze hano ku murongo bigeze hano ho biragaragara ko Yosuwa yikubise imbere yo kumuramya umugabo w'ingabo z'Uwiteka yagenje gute yaremeye no kuramya bigaragara ko ni Kristo none ikindi kintu gikomeye amaze kubwira Yosuwa ati kwetura inkweto zawe amaze kumubwira ibyo akora hano hari ijambo ryiza cyane ryanditse hepfo hasoza ngo Yosuwa abigenza atyo bigaragara yuko n'abadukurikiye rwose iki ijambo ry'Imana rivuze abantu dukwiye kukemera kuko gukira kwacu bushingiye kukumvira cyane iki ijambo ry'Imana rivuze kurenza kugira umutima ukirwanya rwose pe igice cya gatandatu rero Imana ibwira Yosuwa uburyo bazazenguruka Yeriko yego ni byiza ko umuntu ajya no ku rugamba rwo kubana n'Imana ariko azi iby'Imana yamubwiye igihe cyose umuntu buriya nkunda abantu bakunda kwiga ijambo ry'Imana idini y'abasengera mu iryo ariryo ryose ariko agakunda kubana n'Imana Imana ibizamuyobora bazashyira akamenya ukuri nta muntu uzashakisha mu ijambo ry'Imana uzabura ukuri ntago bishoboka ahubwo keretse nakwirengagiza ubwe ariko hano handitse ngo Imana kirese uburyo bazazenguruka Yeriko umurongo wa mbere Yeriko hari hakinzwe cyane kuko batinyaga abayisiraeli nta wasohokaga kandi nta winjiraga hari hakinzwe cyane hari ibihindizo birebire by'ibyuma hari hakinzwe cyane kuko batinyaga abayisiraeli umurongo uravuga ngo nta wasohokaga kandi nta winjiraga Yeriko bigaragara ariko ni mu byaha koko nta kintu kizima kigeze gikorerwa Yeriko ntacyo keretse urabizi ko Rahabu ariho yakoreraga uburaya ariko Imana ishimwe kuko yahindutse yego uriya mugore yakijije umuryango we barahinduka bigaragara ariko Imana ishobora gukoresha umuntu wari we wese mu murimo wayo n'urwego yabarageze mu byaha aramutse yumva iki Imana ivuga abasha gukira yariko habaga yo Rahabu gusa buriya Zakayo wese wayabagara Zakayo yarahabaga nawe turaza kumureba mu gice cya 19 cyaruka ariko reka twumve aya magambo atangaje
Uwiteka abwira Yosuwa ati dore nkugabije Yeriko n'umwami waho n'intwari zawo amen ariko Imana ihabwa icyubahiro uzi ko Imana yaduhaye amasezerano muri Bibiliya yo kunesha nkugabije Yeriko ariko iyo dusomye Yeriko hano handitse ngo hari hakinzwe cyane reka ngusomere ahantu hakinguye kuko Yeriko haranditse ngo nta wasohokaga nta nubagenza gate nta nubinjiraga ariko reka ngusomere muri Yohana igice cya 10 wumve muri Yohana igice cya 10 ho barasohoka bakaninjira hari ahantu hamwe gusa umuntu yinjira aho hantu akanasohoka ariko muri Yeriko nta winjiraga nta nosohokaga Yohana igice cya 10 umurongo wa 9 yego umwungeri mwiza ni Yesu umurongo uravuga ngo ningerembo umuntu niyinjira muri nje azakizwa azinjira asohoke kandi azabona urwuri amen Yeriko hari umuntu wigeze asohoka hari wigeze yinjira ariko ngo umuntu niyinjira muri Yesu Yohana niko avuga mu gice cya 10 umurongo wa 9 Yesu ubwe niwe wabyivugiye Yohana niwe wabyanditse Yesu arabyivugira Yesu avuga ati ningerembo umuntu niyinjira muri nje yego azakizwa nta nubwo yinjira ngo asohoke gusa habanza gukizwa uyu murongo uravuga ngo umuntu niyinjira muri nje azakizwa icya kabiri azinjira gatatu asohoke kane azabona urwuri azabona umuntu yinjiye muri Yesu arakizwa pe abashe kwinjira kuko Yesu yaravuze ati nima muri nje nanjye nkaba muri mwe kandi abasha gusohoka asohoka ryarise ajyanye ubutumwa bwiza hahandi yavuze Paul ngo mukwese inkweto hamwe twasomye arizo ubutumwa bwiza bw'amahoro ntabwo azikwete ngo ugume hamwe ahubwo uranasohoka ariko muri Yeriko nta wasohokaga nta niwinjiraga bigaragare ko Yeriko ari gereza gereza n'ibyaha ni gereza y'ibyaha iri mu mutima w'umuntu yego utekeze kugira ngo umuntu ave ave mu Egiputa yambuke Yorodani ariko ikintu kimuhagaze imbere gikomeye kiba ari umudugudu witwa Yeriko umusozi wa Yeriko warukomeye cyane ariko reka dukomeze maze turebe umurongo wa gatatu namwe abingabo mwese muzazenguruka umudugudu rimwe aba ariko muzajya mukora kumara iminsi itandatu kandi abatambyi barindwi bazatwara amahembe arindwi y'amapfizi y'intama imbere y'isanduku y'Uwiteka ku munsi wa karindwi muzazenguruka umudugudu karindwi maze abatambyi bavuze amahembe yego Yeriko bagomba kwizengwa kuva ku wa mbere kugeza ku munsi wa gatandatu bacecetse batavuga kandi bazenguruka rimwe bagataha nawe ari kuzenguruka inshuro ebyiri yego bazengurukaga rimwe gusa maze bagataha ariko Bibiliya yaranejeje cyane muri uyu murongo iyo dusomye uyu murongo dusanga umva uko byagenze umurongo waho wa gatanu amahembe navuga cyane yego mukumva amajwi yayo abantu bose bazavugira icyarimwe baranguruye amajwi yabo inkike z'amabuye zigose umudugudu zizahira ko ziriduke abantu bose bazurire umuntu wese imbere ye yego nta muntu Imana yigeze avuga ngo azurire imbere y'undi ahubwo Imana yaravuze ngo nimwumva amahembe avuze abantu bose bazurire noneho iyo tugeze aha ku murongo wa gatanu hava ku bantu benshi hagahita havuga ngo umuntu wese imbere ye ubu niko twese igihe twumvise amakondera avuga ijambo ry'Imana rirangurura riturarikira kwihana no guhinduka dukwiriye gutera buri muntu wese imbere ye cyane buri wese imbere ye ni hehe ni igihe umuntu atari kureba ngo mugenzi wanjye nubwo ari umunyabyaha ariko ibye birakaze ngo njyewe ibyanjye ni duke ariko reba ni umusambanyi nkarahabu ni umujura ni iki ahubwo umuntu wese agahita atakambira mu mutima bw'Imana Imana ati ibyaha byanjye n'ibindi mu mutima bitarasohoka ngo bijye inyuma urabizi ukeneye gukora Yeriko irimbuka nkazahabwa ikamba ry'ubugingo wenda abadukurikiye bashaka kwibaza bati yeri ayo makondera tubwiye azavuga ayo makondera azavuga ni ayahe ko kera bisebe ibyo baragiraga y'ibifatika ahari
muri kino gihe nta makondera avuzwa hari insengero zimwe ziyagira ariko ayo zifite siyo yo muri Bibiliya ahubwo hari kondera rigomba kuvugizwa muri Bibiliya umuntu akareba imbere nkuko wari umaze kubitubwira Yesaya 58 hatubwira icyo kondera rivuga kugira ngo abaduteze amatwi batajya hari ngo harandi makondera bazumva ibigaragara kuko hari insengero ziyavuza wende batazanava naho basenya bajye muri ayo ngayo nta gari cyo tugendereye ahubwo tugendere kubereka ikondera rivuga ni irihe Yesaya 58 ngo mbere ati shireje uruvuge cyane we kugerura rangujwe ryawe nkikondera yego ubwire ubwoko bwanje ibicuburo byabwo ubwire inzu ya Yakobo ibyaha byabo bigaragara ko ikondera Imana iri kuvuza ni ijambo ryayo amina mu gijambo ryayo risobanura umuntu icyaha pe akabona atandukanye n'ikimana yavuze nkuko tumaze kubibona agomba gukora n'icyo bisere basabwa gukora amina rero abantu bataza kwitiranya aya makondera nandi ahubwo mvuye ku ijambo ry'Imana ry'ubwaryo rirangurura kandi ijwi umuntu yumva ntago akeneye kumva ibyaha bye hari igihe umuntu yabyumvira mu mubiri akajya kugura ya makondera bagenda bavuza mu nzira ariko reka dukomeze maze twumve uyu murongo ukuntu ari mwiza cyane yego Yosuwa mwene Nuni ahamagara abatambyi arababwira ati nimuheke isanduku y'isezerano abatambyi barindwi bajyana amahembe arindwi y'amapfizi y'intama imbere y'isanduku y'Uwiteka yego maze abwira abantu ati nimuhite muzenguruka umudugudu n'abafite intwaro nabo bahite bajya imbere y'isanduku y'Uwiteka yego isanduku y'Uwiteka urayizi rwose hano mwize iby'ubuturo bwera twabonye ukuntu isanduku y'Imana yari irimo amategeko y'Imana icumi ibisate bibiri by'amategeko twabonye ukuntu isanduku y'Imana yari irimo urwabya rwa Mana twabonye inkoni ya Aroni twabonye ko ari ubuyobozi bw'Imana yagombaga kubayoboresha ariko aho ni umurongo uravuga ngo nimuhite muzenguruka umudugudu Yosuwa ntabwo yababwiye ngo muzazenguruka umudugudu babwirwa kuzazenguruka ariko Yosuwa yahise ashyira mu bikorwa ntiyavuze ngo tuza ahubwo yahise ababwira ngo nimuhite ijambo ry'Imana rikimubwira yahise ashyira mu bikorwa uwo mwanya bigaragare ko umuntu uzabana n'Imana ntabwo arindiriza ngo ubwo ijambo ry'Imana ryavuze ngo muzihane ahubwo umuntu abitegereza niba ijambo ry'Imana rivuze ngo ntugasambane bireke niba rivuze ngo ntukibe bireke niba rivuze ngo hinduka niba ubonye iki ijambo ry'Imana rigukeburaho ukwiriye guhita wemera utavuze ngo buriya nejo cyangwa ejo bundi oya rwose rero iyo dusoma ibyerekeranye n'aya magambo umurongo waho wa munani nuko Yosuwa amaze kubwira abantu abatambyi barindwi bajyana amahembe arindwi y'amapfizi y'intama banyura imbere y'Uwiteka bayavuza isanduku y'isezerano y'Uwiteka barayibakurikiza ntibigeze batandukana n'isanduku y'Imana wavuga ute se ku muntu wabasenga ariko atandukanye n'isanduku y'Imana abizi neza ko Bibiliya afite yemeza ko isanduku y'Imana yari irimo ibisate bibiri by'amabuye kandi ibyo bisate bibiri n'amategeko cumi y'Imana kimwe kiriho amategeko ane ikindi kiriho atandatu hari abasigaye bafite icyenda abandi arindwi abandi numvise bagiye kuzajyana n'amategeko cumi na rimwe birababaje ariko uyu murongo uratangaje urerekana ko abisire gutsinda yariko bagenda ariko n'isanduku bari kumwe nayo ntibigeze batandukana na rimwe tuzakomeza tuziga abayisirayeli tuzakomeza tuzabiga hari n'igihe tuzabona abayisirayeli bamwe bigeze kugomera Imana bayigomera ahubwo ubwiza bw'Imana bukavaho bagatwara isanduku irimo ubusa bagira ngo ubwiza bw'Imana buracyayiri tuzabyiga ntabwo turabyiga uyu munsi reka dukomeze iki cyigisho ariko umurongo waho wa cyenda abafite intwaro bo bajya imbere y'abatambyi bavuza amahembe n'ab'inyuma bakurikira isandugu ba batambyi bakomeza kugenda bavuza amahembe Yosuwa ategeka abantu arababwira ati ntimuzasakuze cyane ngo ijwi ryanyu ryumvikane ntihakagire ijambo riva mu kanwa kanyu kugeza umunsi nzababwirira nti nimurangurure amajwi muzahere ko muvuge yarababwiye ati ntimuzasakuze bagomba kugenda bacecetse igihe cyose umuntu ari gusengera ibintu byamunaniye kureka akwiriye kuba acecetse atavuga ntawaganyira abana n'Imana asengera bucece
yabasenga yiherereye ari umwe yabasenga igihe yajyanye n'abandi mu materaniro n'igihe umwigisha ari gusenga ubu umuntu yakwiriye kubasengera mu mutima atebumbura umunwa abwira Imana ngo uzi byananiye kureka ndashaka kubireka kugeza ubwo Imana izamuhera icyo kuvuga nta muntu Imana izajyana mu ijuru ataracikeho ingeso zose ziyeriko zizabanza zimuvemo yari gukeneye kuriduka nige aba bayisirayeli bazengurutse yeriko twibuka ko bari barambutse inyanja itukura kwambuka inyanja itukura bivuga kubabarirwa bivuga guhinduka Imana yari yarabanye nabo cyane bari baranyuze mu butayu abantu bamwe bari barapfuye abangaba nta bari barasigaye babana n'Imana ariko Imana yari yabategetse nabo kuzenguruka Yeriko kandi ariko uyu murongo uravuga ngo Yeriko ba Yosuwa yarabwiye ngo bazayizenguruke bacecetse ntibazasakuze kugegeza igihe azabwira ngo nimurangurura amajwi yanyu yego niwe wari umuyobozi Yosuwa ariko ubuyobozi yari afite yabuhabwaga n'Imana ni nkaho Kristo yari ahihagarariye ubwe kuko icyo yababwiraga bakacyemera cyahwanaga n'icyo Kristo avuze yego ariko umurongo wa 11 nuko azenguruka n'isanduku y'Uwiteka umudugudu rimwe basubira mu mahema yabo bararamo baze ubigihe umuntu asenga turaze gusoma ukuntu ku munsi wa karindwi nibwo bazengurutse ko batigeze bazenguruka mu mibereho yabo ariko iminsi itandatu bazengurukaga rimwe gusa bagataha barazenguruka ariko basubira mu mahema yabo bararamo byari itegeko ry'Imana ntabwo bigeze bavuga ngo ubw'Imana yavuze ngo tuzazenguruke ngo reka tugende tuzenguruke buriya hari igihe abantu basenga ugasanga nk'umuntu ari gusengera ikintu kitanakwiriye gusengerwa ariko aha ngaha barazengurutse barangije basubira mu mahema bararamo igihe umuntu asengera ik'Imana yavuze akwiriye no kugisengera ariko akora nk'uko Imana yagenjete nk'uko Imana yabivuze murongo wa 12 nuko Yosuwa azinduka mu gitondo kare abatambyi bahika isanduku y'Uwiteka n'abatambyi barindwi bajyana amahembe arindwi y'amapfizi y'intama bajya imbere y'isanduku y'Uwiteka bakomeza kugenda bayavuza maze abafite intwaro bajya imbere ab'inyuma bakurikira isanduku y'Uwiteka bagenda bavuza amahembe ku munsi wa kabiri bazenguruka umudugudu rimwe basubira mu mahema yabo bagenza batyo iminsi itandatu irarangiye bari kuri gahunda y'Uwiteka iki ni ikintu dukwiriye gutekereza cyane ntabwo bigeze bazenguruka ngo banyuranye n'ubushake bw'Uwiteka niba Imana yaravuze ngo uhishira ibicumuro bye ntazababarirwa reka nkubwire umuntu akwiriye kubyatura pe akanabireka akabireka niba ijambo ry'Imana rivuga ngo umujura nagarura ibyo yibye akwiriye gusubiza iby'abandi pe hari abagiye bibi ibyo bita ngo ni ugupyeta kugavura niko babyita hari abagiye biba ku kazi aho bakora hari abagiye banyereza ibintu bitazwi bamwe bakanyereza amayesansi abandi bakarya ruswa abandi baka ibi ni ibintu umuntu akwiriye gutekereza mu kazi bakora ariko umuntu wese akwiriye kwihana kuko ijambo ry'Imana rivuga kugira ngo umuntu azajye mu bwami ntabwo ivuga ngo ubwo ngo ngiye ngo nkabatizwa ngo birarangiye burya niyo umuntu abatijwe niyo umuntu yigishijwe ijambo ry'Imana agatsindwa mu mutima akanasaba Imana ati mbabarira Imana ikamubabarira kugira ngo azasimbuke urubanza ruheruka akwiriye gusubiza iby'abandi niyo mpamvu kugendera kuri gahunda akwiriye kugendera kuri gahunda Imana yashyizeho umurongo wa 15 uvuga ikintu gitangaje ku munsi wa karindwi bazinduka kare mu museke bazenguruka umudugudu nk'uko bajya bagenza muri iyo minsi itandatu ariko kuri uwo munsi ho bazenguruka umudugudu karindwi yego bari barabwiye ko bazazenguruka kumara iminsi itandatu
ku munsi wa karindwi eh ku munsi wa karindwi murongo wa kane ni kuvuga ku munsi wa karindwi ngo bazazenguruka umudugudu karimwe none iyo dusomye n'uyu murongo baragiye barazenguruka ariko ku munsi wa karindwi uyu ni umurongo dukwiriye gutekereza 15 ku munsi wa karindwi bazenguruka nko bajya bagenza ariko kuri uwo karindwi bazenguruka inshuro ndwi kandi iminsi 6 bazenguruka bacecetse batavuga kuko ijambo ry'Imana rivuga amagambo akomeye ngo ntibazasakuze iyo baza kuzenguruka bagakomera bati turayitsinze bari ko batsinzwe burundu hari igihe umuntu asenga yakumva mu mutima hari ukuntu ijambo ry'Imana riri kujya rimuhumuriza agahita bati ndabitsinze byaha birarangiye akishyira hejuru kandi igihe cyo gusenga yo ndakitari cyanarangiye yari akwiriye kuguma kubana n'Imana mu buryo bwo kwihana no kuyisaba imbabazi ndetse no kwicisha bugufi imbere yabo yahemukiye abasaba imbabazi ndetse no kubana n'Imana cyane ariko hari igihe umuntu amira nk'aho agiye gutanguranwa ijambo ry'Imana iki ijambo ry'Imana ryavuze gikwiriye gushyirwa mu bikorwa ariko kuri uyu munsi wa karindwi uyu munsi waranejeje burya niyo dusenga tugasenga mu minsi yose tuzinduka mu gitondo cya kare tukabana n'Imana mu rusengero cyangwa mu ngo zacu ariko ku munsi wa karindwi dukwiriye gusenga bitandukanye cyane nuko indi minsi twagiye dusenga kuko kuri uwo munsi wa karindwi bigenda bite abantu batangira mu gitondo basenga bakageza nimugoroba kuko umunsi wa karindwi ni umunsi w'isabato abantu bagira ngo iyo Imana yababwiye ngo ku munsi wa karindwi ngo bazazenguruke ngo wari umunsi ngo bahereye ku munsi bashaka bahereye ku munsi wa mbere w'isabato nk'uko iminsi Bibiliya iyibara bageze ku munsi wa karindwi ni ku isabato barazenguruka bitandukanye n'uko bari basanzwe bazenguruka kuri uwo munsi wa karindwi bazengurutse inshuro zirindwi yego dukwiriye kubitekerezaho cyane niyo mpamvu abantu bakwiriye gusenga guhera ku wa mbere w'isabato aho twita ku cyumweru niko abantu benshi bahita ariko bibiri hita ku wa mbere w'isabato ariko abantu bageza kuri uwo munsi w'isabato bwo urabona ko bibiri ivuga ngo mu minsi 6 ujye ukora ariko wa karindwi uruhuke ugiye gusenga ugatangira ku wa mbere ukageza nimugoroba udakora waba wishe itegeko ry'Imana kwera bavuga ngo mu minsi 6 ujye ugenza ute ujye ukora kandi wa karindwi ugenza ute uruhuke ni byiza rero ko dutekereza cyane kuko umunsi wa karindwi ni umunsi dukwiriye gusenga umunsi wose ariko iyo minsi yindi tugasenga tukajya mu mirimo kuko naho baraje barazenguruka ku wa mbere bagenza bate barataha hari n'igihe abantu baza kwibaza tukabasubiza turaza kubasomera ko Imana ubwayo yavuze yuko abantu bakwiriye kujya babara iminsi bahereye kuri uwo munsi wa mbere w'isabato reka dukomeze turaza kwasoma igihe wenda turaba turi hafi gusoza reka dukomeze muri Yosuwa aho twari turi ariko umuntu wese akwiriye gutekereza cyane ku bijyanye n'uyu murongo umurongo waho wa 16 bagejeje ku nshuro ya karindwi abatambyi bakivuza amahembe Yosuwa abwira abantu ati nimutere amajwi hejuru kuko Uwiteka bahaye umudugudu yari ko yari itarariduka urebe kwizera ukuntu gutangaje bageje kuri uwo munsi wa karindwi bari kuzenguruka nashimye Imana cyane ijambo ry'Imana riduha ibyiringiro bikomeye kuri uwo munsi wa karindwi itari yariduka Yosuwa yarabwiye ati umva nimutere amajwi hejuru Uwiteka bahaye umudugudu kuko yari azi ko bageje ku munsi Imana yagenje ite yavuze igihe cyose umuntu azasenga uko Uwiteka yabivuze umuntu agakora ibintu ijambo ry'Imana ryemera azagira umugisha wo kuzasoza neza kandi icyo azaba yifuza azakibona ntabwo azakibura uyu murongo waranejeje kuko yaravuze ngo mutere amajwi hejuru kuko Uwiteka abahaye umudugudu iyo dusomye ku murongo wa 17 ngo hatubwira iki kandi umudugudu n'ibiwurimo byose bizashinganirwa Uwiteka ariko marayu wa Rahabu abari uzarokokana n'abo mu nzu ye bose kuko yari yahishe ba batasi twoherezaga yego guhisha batasi ni wagombaga kurokoka
Dawidi yaravuze ngo nabikiye ijambo ryawe mu mutima kugira ngo ntagenza nti agucumura yari yararihishe rahabunye we yahisha abatasi ijambo ry'Imana ni umutasi riradutata rikagenzura nibyo isezerano rya kera n'isezerano rishya yohereje abatasi babiri kandi umwuka wera n'ijambo ry'Imana bibana natwe cyane burya Imana Yesu yaravuze ngo amagambo mbabwiye niyo mwuka kandi niyo bugingo rirasa mu ryaranejeje cyane 6:63 Imana iguhe imigisha urakoze cyane ariko yavuze ijambo rikomeye uyu murongo waranejeje uyu murongo wa 18 namwe muzirinde mu buryo bwose ikintu cyose cyashinganwe kuko ni mugikora muzazana urugerero rw'abayisereyeri umuvumo n'amakuba ariko ifeza yose n'izahabu n'ikintu kimiringa n'icyicyuma byose byerejwe uwiteka bizajye mu bubiko bwe bamenagura Yeriko hagombaga gusigara ikintu cy'ifeza n'ikintu cy'umuringa bikaba ari byo bibikirwa uwiteka hagombaga gusigara ikintu cy'agaciro gifite umumaro ariko ibindi byose bagombaga kuritura Yeriko ikamenagurika igasibangana ntizongere Imana yageze nubwo ivuga ngo Yeriko ngo ntihazagira umuntu uzongera gutekereza no kuyubaka nanejejwe n'ikintu Imana yavuze uzi ko buryo Imana ishaka ko ibintu ibyaha biri mu muntu bimeze nka Yeriko bikomeye Yeriko ni urutare rukomeye Yeriko rwa rukutare rushinganyijwe ibyuma hari ahantu binjira ngo cyasohoke atinjira adasohoka uzi ukuntu Satani yubakiye abantu muri Yeriko akabamera nk'ubashyizemo akabashyira muri Yeriko ku buryo umuntu atakwigobotora atasohoka Yeriko ni gereza y'ibyaha iri mu mutima w'umuntu ntabwo ari gereza zisanzwe ni iri mu mutima w'umuntu ituma umuntu atinjira ntasohoke ariko nabi biri kavuga ngo umuntu niyinjira muri nje azinjira asohoke kandi azabona ubugudi ariko uyu murongo waranejeje cyane kuko umurongo wa 20 uvuga iki inkike ziye ariko ziriduka bakiza Rahabu yego ubwo bari ku munsi wa 7 ku munsi wa 7 kandi iyo dusoma kuri uyu murongo inkike z'amabuye zijya kuriduka zagiye kuriduka baramaze gutera hejuru kuko Yosuwa yarababwiye bageje ku munsi wa 7 ni mutera amajwi hejuru kuko uwiteka abahaye umudugudu uyu murongo waranejeje cyane kuko yavuga ngo uwiteka kuko abahaye umudugudu dukwiriye gutekereza reka mbasomere rya somo nyababwiye ndi busome mu Barewi ni igice cya 23 umurongo wa 15 haranditse ngo kandi mujye mubara iminsi muhereye kuri uwo munsi wa mbere w'isabato ntabwo bibiliya yari kujya kubara umunsi ihereye ku wa 4 bibiliya yarabwiye ngo bazazenguruke bahereye ku wa kangahe ku wa mbere kandi bibiliya ikaba ariyo yabwiye abayisraeli batarazenguruka yari yarabibabwiye kuko yari izi ko bazazenguruka abwiye ati muzajye mubara iminsi muhereye kuri uwo wa mbere w'iki w'isabato bibiliya iratangaje cyane ni nziza iyo bageze rero tugeze ku bibiliya yacu itubwira ikintu gikomeye mfite n'abandi bafite aho bari mu rugo rwabo badukurikiranye bumva ijambo imana yandikishije igice cya 6 cya Yosuwa umurongo wa 20 abantu bahera ko barangurura amajwi abatambyi bakivuza amahembe muri ako kanya abantu bumvise amajwi y'amahembe barangurura amajwi inkike z'amabuye zirariduka abantu barazamuka batera umudugudu umuntu wese imbere ye barawutsinda ntabwo wanditse ngo abantu baramanuka nta muntu ujya gutera Yeriko umanuka ngo abakitsinze ujya gutera Yeriko kugira ngo atsinde nuko azamuka reka ngusomere ibi ni ibintu dukwiriye gutekereza ujya gutera Yeriko agomba kuba ari umuntu wazamutse igihe amanutse ntabwo Yeriko aba ari buyitere ni intekerezo zizamuka maze izo ntekerezo zikajya mu bwami bwo mu ijuru Luka igice cya 10 umurongo wa 30 ni iby'umugani w'umusamariya w'umunyambabazi umurongo wa 30 Yesu aramusubiza ati hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko agwa mu gico cy'abambuzi baramwambura baramukubita barigendera bamusigasigaje hato agapfa yazize iki yazize kumanuka v'i Yerusalemu i Yerusalemu niho urusengero rwabaga iyo agumiye i Yerusalemu yari kubana n'Imana yari gusenga hari mu rusengero ababa i Yerusalemu none se
intumwa za Yesu ntizasenze zikuzuzwa umwuka wera ntizari ziri I Yerusalemu ko zawuhawe se ibi ni ibintu dukwiriye gutekereza ariko bazize iki bazize uyu nguyu wakubiswe akajya mu gico cy'abambuzi bakamukubita bakamusiga asigaje hato agapfa yazize kumanuka akava ari kuva I Yerusalemu iki kintu nicyo cyamukozeho ari kugiye ariko agenda manuka ntabwo handitse ngo yazamukaga ariko ahubwo haranditse ngo yamanukaga I Yerusalemu agiye ariko uyu ageze I Yeriko niho yakubitiwe Yeriko cyari igice cy'abagome abambuzi ibisambo abajura abasambanyi mbega Yeriko hari ahantu umuntu atagera ngo azaharukokere mu byaha gusa ariko reka dusome n'igice cya 19 twumve rya somo twavugaga rya Zakayo nawe niho yaratuye Zakayo niho yaratuye Iyo ariko igihe Yesu yazaga akasanga Zakayo ni iyo ariko nyirizina hariya Yeriko ariko reka dusome twumve ibya Zakayo Luka igice cya 19 umurongo wa mbere Yesu agera I Yeriko arahanyura nuko hariho umuntu witwaga Zakayo yari umukoresha w'ikoro kandi yari mukuru yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi ari rukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe yururuka vuba amwakira anezerewe abantu bose babibonye barabyivovotera bati dorere agiye gucumbika ku munyabyaha ariko umurongo wa mbere uravuga ngo Yesu agera he I Yeriko arahanyura ariko ikintu cyanejeje nuko abantu Yesu yasanze I Yeriko yarabakizaga ntabwo yageze avuga Zakayo uramuzi yari umuntu mu rwego rwo hejuru wambuye hari umurongo ntasomye reka nkusome wumve maze Zakayo arahaguruka yaricaye yaramanutse maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene hepfo yawo kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane Yesu aramubwira ati uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu kuko nawe uri umwana wa Aburahamu reka nkubwire ureba Aburahamu igihe yari Aburahamu se yari ariho reba Aburahamu igihe ibyo byari byararangiriye kera baramukurikiye ibisekuru n'ibisekuruza ariko Yesu aramwitegereza aramubwira ngo uyu munsi agakiza kaje iwawe kuko nawe uri umwana wa Aburahamu nubwo umuntu yaba yarabaye umunyabyaha atazi inzira y'Imana nubwo yaba yarayimenye ariko inzira y'Imana ntayigendemo akumva nta gaciro ayihaye iyo asobanukiwe n'ijambo ry'Imana akwiriye guhita asaba Imana guhinduka kugeza ubwo Imana izaritura ya Yeriko burya Yeriko yari iri muri Zakayo yaratsinzwe cyane nta hantu uzasoma nta hantu na hamwe abantu bazasoma bene data ntaho muzasoma na hamwe ko Zakayo yongeye kwiba ibintu by'abandi umugabane wa kabiri ibyo yari atunze yabihaye abakene bigaragare ko yahise agira impano yo gufasha nta mukene n'umwe yari yarigeze afasha atarahinduka oya rwose kandi ikintu gitangaje ntabwo yigeze asubiza iby'abandi na rimwe igihe yari atarahinduka yarabibamburaga yari umwambuzi ariko igihe yahindukaga yavuze ngo uwo nambuye ndabimuriha kane dukwiriye kwihana kandi umuntu wese agasubiza iby'abandi kandi umuntu mwene data ukurikiye iki cyigisho ndakurarikira yuko ukwiriye gutekereza ibyo kuzaba mu bwami bw'Imana cyane ko nta muntu uzajyana iby'abandi mu bwami bw'Imana yahinguka cyaha kizasubira ntacyo wenda abadukurikiye twabaho umurongo vare bakaza ku kutubwira nabo ibibazo babagize mu cyigisho cy'uyu munsi ndetse n'ikejo cyane ko ntaho bitandukaniye arabaza ati se niba wiyirije ntusenge wagiye gusenga ugasenga umunsi wose ukoze icyaha kwiyiriza ubusa wabiteguye
ukajya kubana n'Imana ni umugisha cyane cyane ijambo ry'Imana riturarikira kwiyiriza ubusa erega nyabiri yavuga ngo musenge ubudasiba naba ngaba bazengurutse ubudasiba ariko ku munsi wa karindwi bazengurutse bahagaritse ibintu byose nicyo gituma no kwiyiriza ubusa bikenewe kugira ngo byiburanya bya bindi byatunaniye kubireka igihe turaba tubanye n'Imana Imana idufashe biveho ikindi twasubiza uyu muvandimwe nta itegeko rya kane rivuga isabato rivuga ngo mujye muruhuka iminsi yose kandi ntago tubujijwe gusenga mu yindi minsi mu yindi minsi abisiraeli barazengurutse ariko bakajya mu mahema bishushanya ko natwe mu yindi minsi twasenga nta kibazo ariko umunsi wo kutagira umurimo umuntu akora ni umunsi wa karindwi mu yindi minsi murabasha gusenga ubasha no kwiriza ubusa nta cyaha kirimo ariko ntabwo bisobanuye ko abantu bagomba gusenga none iminsi yose irindwi batajya mu kazi nabyo ntago ari byo Valence ati uyu ese wakwiriza ubusa ukaguma mu rugo hari icyo bitwaye mu yandi magambo wasengera mu rugo Imana ikakumva cyangwa ukeneye kujya ahandi hantu wenda ikibazo cyo tucyunganije hari abantu bagira ngo wenda hari ahantu Imana ibakurusha ahandi ariko Imana ntiri kure y'umuntu wese yego niyo wakabakaba n'ubu uyu mwanya turi kuvugana wasenga Imana ikakumva cyane hari igihe umuntu avuga ati kuva numvise ijambo ry'Imana ngiye kuzasenga oya hita usenga twabonye ko Yosuwa akibwirwa na marayika n'umugabo w'ingabo z'Uwiteka ntago yaragirije yavuze ngo ejo cyangwa ejo bundi kandi ikindi tugafashe umuvandimwe muri Matayo 24 Yesu yabwiye abantu ko ari hafi ya buri muntu wese bitari ngombwa ko umuntu ajya kure nasenge twari tugeze ku murongo waho wa 21 barimbura ibyari muri uwo mudugudu nta na kimwe basize uzi ko Imana ishaka ko ibintu biri muri twebwe tubirimbura kandi ikaduha imbaraga zayo kubera iki wasomye mu itangiriro igice cya kane yego Imana yabwiye Kayini ngo ibyaha byitugaha tugira ku rugi rw'umutima wawe kandi niwe byifuza ariko ntiyamubwiye ngo ariko ngo hari umuntu wundi uzabitegeka ijambo ry'Imana ryese rivuga ngo kandi niwe byifuza ariko ukwiriye kubitegeka Kayini ubwe yarabwiwe kubitegeka dutinde kuri 21 abandi nibaza rwose turabaha umwanya ariko barimbura rwose byari muri uwo mudugudu byose nk'uko Imana yagenje gute yabivuze uribuka Sawuli Imana imubwira ngo arimbura abamereki mu gice cya 15 cyo gitabo cya mbere cya Samweli ariko ntabwo abikoze yaragiye ngo arukora ngo ibintu byiza gusa iby'inyamibwa ngo arimbura ibintu bibi byonyine ibyo kugaba rero abantu bumve yuko Imana rwose yifuza ko natwe twarimbura ibintu byose biri muri twebwe n'ubundi turagisubiza mu magambo avunaguye ariko reka dore ku cyajuzuwe isabato ntabwo yabasha kuba ku cyumweru yandi magambo ashaka kuvuga ati umunsi wose ntiwakubera uwa karindwi oya ntabwo byashoboka kuko Bibiliya yatubwiye uko tuzajya tubara iminsi twamaze kwasoma mu Barewi hatubwiye ngo mujye mubara iminsi muhere kuri uwo wa mbere w'isabato uwa mbere w'isabato abantu bawumenya ryari iyo basomye muri Matayo igice cya 28 bahita bamenya ku wa mbere w'isabato nubwo uyu munsi ntabwo twigishije icyigisho kivuga isabato twigishije kuzenguruka Yeriko ndetse ibyaha byatunaniye gucika ku kamenyero ikintu kitwa gucika ku byaha umuntu yamenyereye urabona umuntu avuka ari umunyabyaha yego none iyo amaze gukura hari n'ibindi bintu yiyongereraho bikaze cyane yego kugera ubwo Satani amugeza ku rugero rwo kuba umunyabyaha ukomeye kugira ngo umuntu rero iyo umuntu yihanye hari ibintu bikomeza kumukurikirana birandagatana yego ibyo bintu nibyo biba bigomba gucika yari kwikabiraridutse ikibazo cya mbere twari turiho nicyo uyu muvandimwe wabajije abaze tese ku munsi w'isabato nta wabarahereye ku munsi ashaka yego ariko mubari w'23:15 twahasomye hatubwira umunsi Imana yabwiye abayisirayeli n'abantu bose bagomba kuzajya babara bahereyeho ndetse no kuzuka kwa Yesu na nyuma yo kuzuka kwa igihe Yesu yazukaga haranditse ngo nuko umunsi w'isabato ushize ku wa mbere w'iminsi irindwi umuseke wenda gutambika
Maria Magdalena na Maria wundi bajya kureba cya gituro umunsi w'isabato ugenje ute ushize ariko wa mbere w'iminsi ingahe 7 bivuga ngo iyo isabato irangiye nibwo habaho kuwa mbere w'iminsi 7 kandi abantu bakabara bahereye kuri wa munsi wa ryari wa mbere nabigishwa ba Yesu biragaragara ko niko babaraga isabato irangiye kuri pasika twibutse umuzuko wa Yesu kandi bakucyumweru kuri uwo munsi ntago bawise ngo kucyumweru ntago bawise wa 7 ahubwo baravuze ngo ku munsi isabato irangiye isabato ishize kuwa mbere w'iminsi 7 kandi abibiliya mubare wite mujye mubaramuhereye kuri uwo munsi ruvuga ati uwo ni uwa mbere ubwo kucyumwe ni we ari kuwa mbere uwo abantu bamenyereye kwita kuwa mbere ukaba kabiri nibakomeza bazasanga uwo bita kuwa gatandatu ari wahindutse uwa 7 bibiliya rero umuvandimwe Josue ndumva iryo somo ryo Matayo 28 nurisoma neza ukarisanisha n'iryo mubare w'23:15 rwose aya masomo araza kugufasha kwereke ko kubara muri bibiliya bifite gahunda kandi kindi nubwo atari cyo cyigisho twigisha cyane cy'isabato bamwe bajya bavuga ngo yakuweho ngo umuntu yaba ariko ashaka ariko muri Matayo 5:17 kumanuka bibigaragaza ko nta tegeko rizavaho n'inyuguti mina ndumva twaje ku kibazo cya providence kuva 2028 aribaza ati akeneye gusobanukirwa iby'isabato ko atajya bimenya ndumva turi bugisubize turarisoma kuko mu byinshi byatambutse by'ubuhanuzi mwaka ushize twabigarutseho cyane twamurarikira providence niba udukurikiye kuzashaka ibyigisho twigishije byatambutse isabato twayivuzeho birihagije twayivuzeho nk'ikimenyetso cy'imana tuvuga nk'igipimo cyo kwizera twayivuze ibyigisho byinshi ubwo mu buryo burambuye ntabwo twayivuga minota dusigaje wazakurikirana cyangwa ukazahamagara kuri izi nimero n'ubundi nyuma y'ikiganiro twakurangira uburyo wazabona ibyo byigisho byatambutse kugira ngo winjire nyirizina ariko muri make kandi imana imuhimigisha kusoma iravuga ngo wibuke kweza umunsi w'isabato mu minsi 6 ujye ukora abari ukora mu imirimo yawe yose ariko wa 7 y'isabato y'uwiteka imana yawe ntukagire umurimo wose ukora cyangwa umuhungu wawe cyangwa umukobwa wawe cyangwa umugaragu wawe cyangwa umuja wawe cyangwa itungo ryawe cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu ntukagire umurimo wose ariko providence ari naho tujye guhuza na biriya tumaze kwiga muri Yosuwa mu minsi 6 ujye ukoramo imirimo yawe yose ntabwo bibiri ivuze ngo yose ujye uyimara uri mu rusengero hari abantu basigaye baretse akazi Valence bararetse gahunda yo gukora bibera mu rusengero bibiri iti mu minsi 6 ujye ukora imirimo yawe nubwo wenda harimo indi mirimo ivuzwe y'ibyamwuka ariko niyo umubiri niyo dutegetswe kugenza gute gukoramo ku munsi wa 7 rero providence nta murimo w'iby'umunyungu z'umuntu twemerewe gukoraho keretse gusa ibijyanye no kuzenguruka nk'uko twabibonye ibijyanye no kuramya imana kuri uwo munsi nk'uko twabibwiwe muri make ndumva ari ibyo Etienne w'igikondo arabaza ati kugarura ibyibano arase abari ikimenyetso cy'uko watuye by'ukuri iyo abigaruye yemejwe n'umutima uhana yego yemejwe n'umwuka w'Imana umwuka w'Imana akamutegeka ngo bijyane abari ikimenyetso rwose yego kuko nese Zakayo abisubiza haraho umwasomye yongeye gukora ibyaha Zakayo yabishubije abishubije yego rero kubisubiza ni umugisha cyane kandi bibiri bavuga ngo umujura niyatura ibyaha bye akabireka ntabwo yanditse ngo nabigarura ngo eje kongera akajyana ibindi niba yatsinzwe mu mutima akabijyana n'ikimenyetso cyo gutsindwa abakeneye kuba imbere y'Imana akayisaba imbabazi kugira ngo imubabarire azajya mu ijuru ikindi nk'uko twabibonye kuri Zakayo nta tegeko ryamubwiye ngo ature ibyaha ahubwo nk'uko bari yatsinze umutima we arangije yumva ko agomba gusubiza ibyo yibye umuvandimwe tiye n'abandi badukurikiye mwuka bera nakwemeza ko icyo cyaha kuko nta muntu yemeza undi cyaha mwuka nagusanga ukabona ko icyo cyaha wakoze ukeneye gusubiza ibyibano uzabisubiza rwose kandi uzaba ukoze ikintu gihuje n'icyo Imana ivuga ikindi muri Matayo 5:5 Valence umurongo wa 23 hari ikigisho gikomeye Yesu yabwirije yego Yesu yaravuze ati nuko nujyana ituro ryawe ku gicaniro ukahibukira kandi ku gicaniro cy'uyu munsi ni ugusenga nubu ugiye gusenga
ukahibukira mwene soko afite icyo mupfa waramwibye waramusambanyije waramuhemukiye ukahibukira ko ari cyo mupfa usiga ituro ryawe imbere y'igicaniro ubanze ugende wikirandure na mwene so uhere ko ugaruke uturi ituro ryawe amen rero urumva ko ukeneye kugenda ukicyana na mwene so nibwo mwaturira ukamwaturira nibwo umusubiza ibyo umusubiza ukabimusubiza ugaruke usenge uzaba ukoze icyo bibiliya nubundi yavuga uyu muvandimwe witwa Gihozo arabaza ati ese umuntu utajya gusenga Imana iramwumva umuntu utajya gusenga Imana iramwumva umuntu utajya gusenga Imana iramwumva byaterwa n'iki mubuza kujya gusenga none se ubwo umuntu yabazi ko gusenga ari byiza ntajyeyo kandi agashaka ku Imana mwene data urashaka ku Imana yakumva gute kandi uzi ko gusenga ari byiza ntujyeyo oya ahubwo keretse niba hari impamvu imubuza kujya gusenga ari hehe ari ahantu afungiraniwe kuburyo atabona uko ahava agasengera mu mutima Imana iramwumva ariko azi ko gusenga ari byiza ntajyeyo Nabiri avuga ati kurya munsi ushobora kubegera mushobora kugira guterana kwera umuvandimwe Bernard baje ikibazo gikomeye numva nacyo turi buganire hati hari abantu bajya bajya gusengera ku musozi wa Bigogwe Bigogwe sinzi n'ubuhazi iyo ruguru ugana amajyaruguru ati iyo bagiye gusenga bavuga ko ariho hantu honyine Imana ishaka kubumvira kugeza ubwo ngo n'inzego z'umutekano niko yanditse zigerageza gukomera abantu kuko n'ahantu bahanamye cyane ati none Imana iba ku musozi wa Bigogwe gusa ni ikibazo abaza ati se Imana iri ku musozi wa Bigogwe niba akibajije koko ashaka uburyo bwo kubana n'Imana aho ari aho yicaye none Imana irahari wabivuze ute n'isaha turi mu kiganiro ntabwo Imana iba ku musozi wa Bigogwe gusa ahandi njya numva ngo abantu baragenda bakurira igiti umwe akajya ava mu giti undi asubiramo mbese umwe akabanza gatondagira abandi bagasigara hasi ye abandi bakajya mu mazi mu gusengeramo oya Imana Bibiliya ivuga ko itari kure y'umuntu wese mu byakozwe n'intumwa reka nkwereke Imana yasanze Pawulo ari kujya Damasiko iramuhindura mu nzira arahinduka biremera yego Imana yanyujije abayisirayeli mu nyanja itukura barihana ijyana nabo abayikomeje uwo murongo Yosuwa Kalebu bagezeyo kandi Imana y'icyubahiro yihishuriye Zakayo ntiyari Yeriko ahantu habi cyane Imana se ntihishuriye Maraya Rahabu agahinduka umuntu muzima umuryango wose akawihanisha ugakira hari umwasomye se nyuma umuryango we wongeye gukora ibyaha ntaho ikindi wenda muri Matayo 24 Bernard n'abandi badukurikiye cyumvikane kuko Valence abantu bamaze kuruha ubu hari abantu twahuriye imodoka bari kujya Bugande abantu twabo ku musozi w'imigisha gusengerayo barateze bava mu Rwanda nkaho mu Rwanda nta mana ihari bajya Bugande gusengera ku musozi Imana ivuganira n'abantu isomo riboneka Matayo 23 24 23 Matayo 24 23 Yesu yari yabivuze kandi twabibonye yuko dukeneye kumva icyo Imana yavugiye mu ijambo ryayo icyo gihe umuntu ababwira bati dore Kristo ari hano ndatari hano ntimuzabyemere Kristo ari hafi yaravuze ati isi n'ibiyuzuye byose ni byande nibyo witeka none witeka niba ari mu isi yose kuki abantu batamwakiraho witeka ibyo ariko twa tarabisoza amateka neza ngo turebe yari ko hari hataravumwa wumva ukuntu yari ko havumwa nkuko kamere y'ibyaha icirweho iteka yego uzi ko umurongo wa 22 aho twari tugeze avuga ngo Yosuwa abwira ba bagabo babiri batetaga igihugu ati nimyinjire mu nzu ya Maraya uwo mukure musohore uwo mugore n'ibyo yari afite byose nk'uko mwamurahiye yego nuko ba basore bari batase barinjira basohora Rahabu na se na nyina na bene se n'ibyo yari afite byose n'umuryango wabo bose babishyira inyuma y'urugero rw'abayisirayeli yego umudugudu barawutwika n'ibiwurimo byose
Eh umurongo waho wa 26 Yosua vuma Yeriko icyo giye Yosua arabihanangiririza arahira ati umuntu uzahaguruka akajya kubaka uyu mudugudu wi Yeriko avumwe imbere y'Uwiteka yego igihe azuba ku rufatiro rwaho azapfusha imfura ye n'igihe azahaterera urugi rw'amarembo azapfusha umuhererezi kwakinga gusa nk'uko ahoze hakinzwe agakora icyaha cyo kuhakinga azapfusha umuhererezi ariko umuntu uzahaguruka ngo akajya kubaka Yeriko aya magambo dukwiriye kuyumva cyane ngo azapfusha imfura ye nuko Uwiteka yabanaga na Yosuwa kandi arongera byamamara mu gihugu cyose urumva ibintu Uwiteka yari yaravuze ko umuntu uzagerageza kuyubaka aya ni amagambo dukwiriye gutekereza cyane akajya kubaka uyu mudugudu wi Yeriko kuvumwe bivuga ko atazajya mu ijuru avumye imbere y'Uwiteka igihe azuba kubaka urufatiro gusa hamwe hasi fondasiyo mu zindi ndimi iyo dusoma aya magambo dukwiriye gutekereza cyane ngo igihe azuba ku rufatiro rwabo azapfusha imfura ye igihe azatera urugi gutera inzugi gusa z'amarembo azapfusha umuhererezi none Valence ha aya magambo araremereye twabonye ko Yeriko irashushanya umutima w'ibyaha byizingazingiye ku bantu kandi bakeneye gucika n'uburyo bagomba kubitsinda twabibonye none umuntu uzagerageza kongera kubaka n'ubundi ibyo byaha mu bugingo bwe kandi Imana yari yaramaze kumugira igikorwa imukorera cyo kubitsemba byaje kugenda bite hariho umuntu wihandagaje kwihandagaza ni bibi cyane mu gitabo cya mbere cy'abami igice cya 16 umurongo wa 34 ku ngoma ya Ahabu Hiyeli w'i Beteli yubaka i Yeriko Hiyeli igihe yubakaga urufatiro apfusha umwana we w'imfura witwaga Biramu ashinze ibikingi by'amarembo apfusha umuhererezi we witwaga Segubu nk'uko Uwiteka yari yavuze abivugiye mu kanwa ka Yosuwa mwene Nuni kwica ikintu Imana yavuze iyi Imana yavuze ngo kugira ngo uzajye mu ijuru yari kwizariduka ibyaha biri mu mutima wawe bizacika bikanga gucika ntabwo umuntu abazajya mu ijuru niyo mpamvu hakeneye kubaho gusenga cyane no kwiga ijambo ry'Imana cyane uyu Hiyeli yapfushije imfura azize kwihandagaza gusa yapfushije umuhererezi we azize kujya kubaka ibikingi by'amarembo bya Yeriko ngo yongere hadanangire ngo hongere hafungiranwe Imana yari yaraharituye arangije ajya kuhubaka Imana ni Yesu Kristo ibyaha byacu niwe byikoreye ku musaraba burya bwari uburyo bwo kugira ngo abiriture nk'uko Yeriko yari dutse kandi marayika w'Uwiteka niwe wari uje kubera ingabo z'Uwiteka iki umugaba mareka w'uwite kuriya bivuga Yesu kuko yapfukamiwe maze akemera iyo ari marayika usanzwe ntibamupfukamira ngo yemere uzi nk'uko bivugwa mu byahishuwe ariko ikintu gitangaje ibintu byarituwe n'Imana Imana yavuze ngo biriduke ajya kubisubiranya niko umuntu wese uzashyiraho urufatiro rutari urw'Imana yashyizeho mu mutima we rwaba urufatiro rwo kwizera ibitari byo rwaba urufatiro rwo gusenga uko ijambo ry'Imana ritavuga rwaba urufatiro rwo kugira ngo umuntu ashake kwerekana ko afite agakiza kandi ari ntako uyu muntu azavumwa aza ibi byabaye kuri aba bandi nibyo bizamuho umugambi w'ibyigisho ni iki ni ukugira ngo abantu bave mu byaha kandi habeho guhinduka habeho gusabana imbabazi kw'abagiriranye nabi habemo gusubiza iby'abandi habemo gusenga habemo kugenda n'ijambo ry'Imana uko rivuga habeho cya kindi cyane ni umuntu gihagaze kidanangiye nka Yeriko umuntu abane n'Imana zenguruke kugeza ubwo kizariduka kikava
kuzavaho kandi Imana izaduha umugisha yadusezeraniye mu izina rya Yesu. Yeri apfushije abana hari umuntu ushobora guhita yivuga ati njye sinabyaye wenda ntabwo nagize umugisha wo kugira umwana nzapfusha iki akaba nawe yakwisubira mu byaha kuko avuga ati isomo rivuga ko nzapfusha abana ariko umuntu dukurikiye hari abandi bana bavugwa barenze abagaragara kuko tubwirwa ko turi itorero ry'Imana Kristo akaba umugabo itangira igice cya gatandatu umurongo wa cyenda bibiliya igiye kuvuga urubyaro rwa Nowa ntabwo yavuze Hamu na Shemu mbere y'uko ivuga abandi bana hari abana bibiliya yavuze yaravuze ngo uru nirwo rubyaro rwa Nowa Nowa yari umukiranutsi wumve koko gukiranuka niba ko ari kwabonetse mu bugingo bwawe ukongera ugasubiza aho urufatiro rwari rwasenyutse wumve ko uwo mwana wari wabonetse muri twe gukiranuka ibyo bizaba bigenje gute bizaba birangiye Nowa yatunganaga rwose mu gihe cye n'uwagendanaga n'Imana umuntu uzasubiza aho urufatiro n'ubundi rw'ikimana yari yasenye yakoreye ubugingo bwe ariko akongera agasubira inyuma yumve yuko bigoye cyane ariko nk'uko mwari musoje mubivuze Imana ishimwe ku bwa Kristo witangiye ibyaha byawe kandi nk'uko yari kwaridutse natwe Imana ifuza gutsinda ibyaha biri mu bugingo bwacu abadukurikiye Imana ibaha umugisha kandi buri muntu wese nk'uko twabibonye mu gikondo yari rivuzwe areba imbere ye mu gihe ijambo ry'Imana rivuze buri wese areba ibiri mu bugingo bwe bitagenda neza Imana iteguye kumukiza Imana twese duhana umugisha Valence ndumva twasenga tugasabira abantu umugisha asigaye tugasoza amina wadusabira umugisha reka twongere dusenge bene data Mana yacu uri Imana nziza amena uri Imana y'igikundiro ufite imbabazi no kugira neza kwinshi amena ibyawe ntabwo twabivuga ngo tubirondore muri uyu mwanya ngo tubishobore niyo mpamvu tuzaguma no kubyiga nitugera mu bwami bwo mu ijuru ariko turagushimye uhabwa icyubahiro kuko wabanye natwe kandi ukatumenyesha izina ryawe ubihimbarizwe hari twebwe twicaye hano hari abadukurikiye bari mu ngo zabo n'abadukurikiye bari mu kazi bose ubaha imigisha yaba twebwe nabo uzaduhe kuzumva amazina yacu ahamagarwa uzaduhe kuzazama ku rugendo rw'iminsi irindwi tujya mu bwami bw'Imana uzaduhe kuzagira iherezo ryiza tuzasoze neza yariko ziri imbere yacu ziriduke kugira ngo tuzajye mu bwami bwawe kandi uduhe gukebwa ko ku mutima kugira ngo tuzabe mu bwami bw'Imana ngaho uduhe umutima mushya kandi uduhe gusobanukirwa cyane n'ababajije ibibazo bakumva ntabwo biri kugera ku ntego yabo neza ubasubize mu ijambo ryawe kuko barakomeza kuryiga kandi twese uduhire mu izina rya Yesu umukiza wacu amen